My name is David O. Can I show you my favorite Rwandan artist? Can I show you my favorite Rwandan artist? Can I show you my favorite Rwandan artist? DJ P! DJ, put up. Abanyarwanda mwese mute. Nashaka kubona akaboko kanyu hejuru. Mu gitondo cyo kuri uyu wa kane nibwo hakwirakwijwe inkuru y'incamugongo ivuga ko umuhanzi Jay Polly yitabye Imana azize uburwayi mu ijoro rishyira kuri uyu wa kane aguye mu bitaro bya Muhima. Amakuru yatangajwe nuko uyu muhanzi yagejejwe ku bitaro bya Muhima avanywe kuri gereza ya Mageragere yari afungiyemo mu masaha ya nijoro acyakirwa hakirirwa indembe ahita yitaba Imana. Nibwo inkuru y'urupfu rwe yatangiye gukwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga, gusa urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa rwari rutaragira icyo rubitangazaho. Umunyamakuru Oswa Kimo Oswald ku rubuga rwe rwa Twitter yatangaje ko amakuru yahawe n'uri mu bubasha bwo kuyamenya ari uko Jay Polly na bagenzi be babiri bari muri gereza banyoye ibintu bakoroze maze bikagwa nabi Jay Polly. Yagize ati bagenzi be babiri nibo bazima. Jay yahise ajyanwa ku bitaro baramuvura asubizwa muri gereza. Asubijwe muri gereza rero bigeze nijoro arongera araremba bamugarura mu bitaro bya Muhima abari hagwa. Uyu munyamakuru yakomeje avuga ko umwe muri abo babiri babikoroze yabyemeye anasobanura ibyo bakoresheje. Uwamuhaye amakuru yamubwiye ko RCS ishinzwe imfungwa n'abagororwa irimo gutegura itangazo kuri iyi ngingo. Iri tangazo naryo ryaje gusohoka ryemeza aya makuru. Mu itangazo ryasohowe uru rwego ruvuga ko tuyishimire Joshua warufungiye muri gereza ya Mageragere yari yajyanywe mu ivuriro ry'iyo gereza ahagana saa 12 z'umugoroba aho yahise yitabwaho n'abaganga. Bimaze kugaragara ko akomeje kuremba yaje kujyanwa mu bitaro bya Muhima aho yakomeje kwitabwaho n'abaganga ariko birangira aje kwitaba Imana. Uru rwego rutangaza ko Jay na bagenzi be babiri basangira uruvange rwa rukoro yifashishwaga n'imfungwa n'abagororwa biyogoshesha bayivanga n'amazi n'isukari barangije baranywa. Iri tangazo rivuga ko urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB hamwe na Rwanda Forensic Laboratory batangiye iperereza ryimbitse kugira ngo hamenyekane icyateye urupfu rwe. Mukuru we Uwera Jean Maurice usanzwe ari umunyamakuru kuri RBA yemereye igihe ko murumuna we yitabye Imana. Avuga ko yabwiwe ayo makuru nawe ndetse Jay Polly bakaba baheruka kuvugana ku wa mbere ari muzima. Tuyishime Joshua benshi bamenyereye nka Jay Polly yari umuraperi ukomeye mu njyana ya hip hop. U Rwanda rwageze kuva injyana yamenyekana imbere mu gihugu. Yavutse ku itariki ya 5 Nyakanga mu 1988 avukira Igikondo mu mujyi wa Kigali. Nubwo hari abavugaga ko yaba yaravukiye mu Kinigi ho mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru, yavutse ari umwana wa kabiri mu muryango w'abana batatu. Ni mwene Nsabimana Pierre na Mukaru wa Iza Marianne. Jay Polly yize mu mashuri y'incuke mu kigo cya Kinunga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali mu ishami ry'ubukorikori. Yakunze kuvuga ko mu bwana bwe bwaranzwe no kuba atarakundaga ishuri yari umwana ujyayo bamusunika ahubwo akanyurwa n'amafilime na cartoon. Uyu muraperi yamamaye cyane mu ntangiriro za 2008 ubwo yadukanaga na bagenzi be bo mu itsinda rya Tuff Gang. Iby'ubuhanzi no gushaka kwamamara ariko ntiyabitangiye ubwo kuko ari urugendo rwamaze igihe kirekire. Mu mwaka w'2002 Jay Polly ageze mu mwaka wa 6 w'amashuri abanza nibwo yagiye mu itsinda rya muzika ryabyinaga imbyino zigezweho Dance Modern yitwaga Black Powers muri 2003. Jay Polly ageze muri leta y'Kicukiro nibwo yahuye na Green P kubera ukuntu yari azi kubyina byatumye bakomeza gukorana. Umwaka wakurikiyeho nibwo afatanyije na Green P n'undi witwa Pelly G bashinze itsinda baryita G5. Icyo gihe bandika indirimbo batangira no kujya muri studio ya TFP yakoreraga mu witwa BZB nubwo bakoraga mu njyana ya R&B. Mu mwaka wa 2004 nibwo Jay Polly, Green P na Pelly G bahinduye umuvuno batangira gukora mu njyana ya hip hop. Nyuma yo kumva ibi ushobora kwibaza uko Tuff Gang yavutse. Kubera ko Jay Polly yari amaze kubona ko afite impano yo kwandika indirimbo, we na mugenzi we Green P baje guhura na Rick Rick watunganyaga indirimbo
muri icyo gihe muri studio yitwaga ONB ikorera ku Kicukiro yumvise ukuntu barimba bahuza na Bulldog nuko iryo tsinda ryaje kuvuka. Zimwe mu ndirimbo bakoze ariko ntizimenyekane ni Money yakozwe na Jay Polly, Green Pacorio yise Nyumvira, naho Bulldog akora Birabura. Byagiye biterwa n'uko amajwi yazo wasangaga atameze neza kubera ikibazo cy'ibyuma byabaga bitameze neza. Aho Rick Rick agereye muri studio ya F2K nibwo batangiye gukora indirimbo ndetse zirakundwa, izo ni nka Kwicuma, Tageti ku mutwe n'izindi. Nyuma baje guhura na Pifra wari umaze igihe atari mu Rwanda, ababaye umwe mu baraperi bagize itsinda rya Tuff Gang kuko nawe yakoraga injyana ya hip hop, ndetse nyuma baza kongeramo Fireman wari usanzwe ari inshuti ikomeye ya Bulldog. Nubwo yabarizwaga muri iri tsinda ariko ntibyamubuje gukora umuziki ku giti cye, aho yakoze indirimbo zinyuranye zamugize icyamamare. Benshi bazamwibukira ku ndirimbo ze nka Kumusenyi, Defwade, Akanyarira Jisho n'izindi zamufashije kubaka izina. Mu mabyiruka ye ngo Jay Polly yari afite inzozi zo kuzaba umuhanzi ukomeye mu Rwanda, inzozi yaje gukabya ndetse kikaba kimwe mu bintu yagezeho byamushimishije mu buzima bwe. Kuririmba Jay Polly abikomora ku mubyeyi we waririmbaga muri korali Hoziana muri ADEPR mu Gakinjiro. Ibyo byatumye umuraperi nawe aririmba muri korali y'abana, ndetse no mu bihe byakuze benshi bakunze gutangazwa cyane n'uburyo yakundaga kuvuga ko asengera muri ADEPR. Nk'uko bitangazwa n'abazi Jay Polly muri icyo gihe, bavuga ko mu gihe cyo kurimba wasangaga yambaye ipantaro igiye gutakara hasi nk'abaraperi bari bakomeye ku isi muri icyo gihe. Jay Polly gukunda injyana ya hip hop bikomora kuri mukuru we witwa Maurice. Jay Polly nk'uko yabivuze ati, gukora ikintu n'umutima wawe n'ubwenge bwawe bwose bigusarurira imbuto nziza. Ni nako byamugendekeye mu myaka yamaze akora umuziki, kuko hari urwego wamukuyeho hari n'urwo wamugejejeho ubwo yari akiriho. Ni umuhanzi wigejeje mu bikorwa byinshi mu rugendo rwe rwa muzika, by'umwihariko amurikira abari umuntu abe mu njyana yakoraga ya hip hop. Muri 2011 uyu muraperi wari mu bakunzwe cyane yagaragarijwe urukundo mu irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar ryari ribaye bwa mbere, nubwo icyo gihe yaje ku mwanya wa kabiri akurikiye umuhanzi Tom Close. Kuva icyo gihe ntabwo Jay Polly yongeye kurekura igikundiro cye mu bakunzi ba muzika. Yakomeje kugaragaza amashagaga mu muziki. Ahagana muri 2014 nibwo yashimangiye ko akunzwe nyuma yo gutwara irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar. Mu bindi byongeye gushavuza bamwe nyuma y'uko hatangajwe inkuru y'urupfu rwe, ni uburyo uyu muhanzi sheki y'amafaranga miliyoni 24 yatsindiye muri iri rushanwa yashyikirijwe na Joseph Habineza nawe umaze iminsi mike yitabye Imana. Mu bindi bihembo yagiye ahabwa mu muziki, uyu muhanzi yabashije kwegukana ibya Salax Award ndetse n'icyitwaga Ijoro ry'Urukundo. Yagiye anashyirwa mu byiciro bitandukanye by'ibihembo bikomeye mu karere nk'icyitwaga PAM Award n'ibindi. Yakomeje kwitabira ibitaramo hafi ya byose byabaga bikomeye, ndetse agahabwa amasezerano yo kwamamariza ibigo bikomeye, by'umwihariko akaba yarakoranye bya hafi n'ikigo cya MTN Rwanda mu myaka itandukanye. Cyakora muri 2018 Jay Polly yatangiye kwisanga mu bibazo, rimwe na rimwe akanafungwa nyuma yaho n'ubumwe bw'abari bagize Tuff Gang bwari bwarajegajeze batakibasha gukora cyane nk'uko byahoze. Ibibazo byo gufungwa bya hato na hato byatangiye nyuma yo kugirana amakimbirane n'umugore we, bikamuviramo gufungwa amezi 5. Muri Mata 2021 yongeye gutabwa muri yombi akurikiranyweho icyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge, akatirwa gufungwa iminsi 30. Yitabye Imana mu gihe yari ategerejwe mu rukiko tariki ya 2 Ukuboza 2021. Jay Polly nubwo yari umuraperi ukomeye yaranafite izindi mpano zihariye zamenywe n'abake, gusa by'umwihariko akaba yari umunyabugeni aho yakoraga ibihangano bye yifashishije amarangi. Yatangiye gushushanya afite imyaka 5 akoresheje ibitabo byerekana amashusho. Muri iyo myaka yanitoje kuririmba mu rusengero rwe. Jay Polly na barumuna be bombi barezwe na nyina wenyine nyuma y'uko sapfuye ubwo Jay Polly yari afite imyaka 7 gusa. Amaze gukurira igikondo, uyu muhanzi ngo yakuruwe n'ubwiza bw'ibidukikije byamushimishije kandi bikagaburira impano ye nk'umuraperi n'umunyabugeni. Jay Polly yize gushushanya muri eto Kicukiro imyaka 3. Mu kiganiro yigeze kugirana na The New Times muri 2012, Jay Polly yagize ati, ubuhanzi bwanjye butanga ubutumwa butandukanye. Ubusanzwe nshimishwa no gukora ibihangano byerekana ibihe nyabyo bibaho muri sosiyete ndetse n'ibihe ndimo. Ubuhanzi ni nk'ubundi buryo bwo gutumanaho
ariko abanyarwanda bamwe ntibabibona. Kubwa amahirwe make muri ubwo buhanzi bwe bw'ubugeni, abanyarwanda bake nibo bitabiraga imurikagurisha rye. Ubusanzwe ryabaga muri Kamena na Nyakanga buri mwaka, ariko ahanini rikitabirwa n'abanyamahanga bakunda ubwo buhanzi. Uyu muhanzi yari afite icyifuzo ko guverinoma yaza n'imishinga ihujwe neza nk'agaseke ku bagore, ifasha abanyabugeni mu gihugu na ba rwiyemezamirimo baho gushyigikira urwego rw'imyidagaduro. Ntabwo yabikoraga ku giti cye gusa, kuko hari nabo yagiye abitoza. Ibi bikorwa by'ubugeni yakoraga ku ruhande yabikoreye mu nzu zitandukanye zirimo iyitwa Isoko Arts, bikaba byaracurujwe mu nzu nka Ivuka n'uburanga muri Kacyiru na Kimihurura. Umuhanzi Jay Polly ku ngingo zijyanye n'ubuhanzi yababazwaga cyane n'uburyo mu bihugu byinshi byo muri Afrika abantu bakora ubugeni n'ubundi buhanzi bafatwa nk'ababuze ikindi kintu cyo gukora mu buzima cyangwa nk'abaturage b'abashomeri. Mu buzima bw'urukundo n'urushako, Jay Polly yakundanye n'abakobwa batatu mu buryo buzwi barimo Nirere Afsa, bakundanye kuva mu myaka ya 2010 kugeza 2015. Muri Kanama uwo mwaka, uyu muraperi yahamije ko atagicana uwaka na Nirere Afsa. Bari bamaranye imyaka itatu babana mu nzu, batandukanye bafitanye umwana w'umukobwa witwa Christo. Kuva icyo gihe Jay Polly yinjiye mu rukundo rushya n'umunyamideli witwa Uwimbabazi Sharifa, ndetse bahita babyara n'undi mwana. Uyu Sharifa Uwimbabazi wigaruriye umutima wa Jay Polly icyo gihe yaramaze kumenyekana no mu mashusho y'indirimbo za Jay Polly nka Oh My God, Malaika n'izindi. Yanagaragaye mu mashusho y'indirimbo Ansira ya Urban Boys. Uwimbabazi Sharifa wakundanaga na Jay Polly yarasanzwe afite ubwenegihugu bw'Ubwongereza, ndetse mu bihe bitandukanye bagiye basohokerayo n'uyu muraperi akanajyayo mu kazi. Hari ubwo byageze bashaka uburyo umukunzi we nawe yabona ubwo bwenegihugu bw'Ubwongereza, bityo bamara gukora ubukwe bagahita bajya gutura i Burayi. Ariko ntibyakunze kuko nyuma urukundo rwabo rwaje kuzamo kidobya. Jay Polly yatandukanye na Uwimbabazi Sharifa mu mwaka wa 2020 ni nyuma y'igihe bari bamaze bagirana amakimbirane ya hato na hato. Mu rukerera rwa tariki ya 4 Kanama 2018 nibwo Jay Polly yashyamiranye n'umugore we maze bararwana bikomeye, ndetse Sharifa kuka amenya abiri. Icyo gihe Jay Polly yatawe muri yombi n'inzego z'umutekano araburana, maze tariki ya 24 Kanama akatirwa igifungo cy'amezi 5 yamaze muri gereza ya Mageragere. Nyuma yo gufungurwa tariki ya 1 Mutarama 2019, abo mu muryango wa Uwimbabazi Sharifa bamusabye ko atakongera kubana n'umugabo we wamuteye ubumuga, ariko abima amatwi. Bongeye kubaka urugo, urukundo rurasagamba, ariko nyuma byongera gusubira rudubi, biyemeza gutandukana buri umwe akabaho ukwe. Mu minsi ishize mbere y'uko Jay Polly afungwa, nanone yaraherutse kugaragaza undi mukobwa bakundana witwa Kesi Kayonga. Urukundo rwa Jay Polly na Kesi Kayonga iyo ruramuka rukomeje bakabana, yari kuba abaye umugore wa gatatu. Abantu batandukanye bagaragaje uburyo bababajwe n'urupfu rw'uyu muraperi uri mu batangiranye n'injyana ya hip hop hano mu Rwanda, binyuze ku rubuga rwa Twitter ndetse n'izindi nka Instagram. Abahanzi bakomeye, abanyamakuru n'abandi batandukanye bakomeje kugenda bandika ubutumwa bwo kumwifuriza iruhuko ridashira. Uyu muhanzi wari ufite imyaka 33 yitabye Imana asize abana babiri. Abakunzi b'umuziki, inshuti ze n'abavandimwe bashenguye bikomeye n'urupfu rw'uyu mugabo wari warigarura imitima ya benshi, by'umwihariko abari urubyiruko mu myaka ya 2010 kuzamura. Umunyamakuru wa Lisudi yifashishije ifoto aherutse gushyira ku rukuta rwe rwa Instagram ari hagati ya Jay Polly na Bull Dogg ati: "Kumbi DC, nari ndimo kugusezera muvandi." Umuhanzikazi mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana Aline Gahongayire yifashishije amagambo aboneka muri Bibiliya mu gitabo cya Zaburi ibice 90 umurongo wa 12 agira ati: "Utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge." Ntabwo ari aba bonyine batanze ubutumwa bw'ihumure ku muryango wa Jay Polly n'abasize, kuko mu muziki yari yarahuriyemo na benshi, ndetse n'izindi nganda z'imyidagaduro cyane cyane n'urw'ubugeni yabayemo. Reka amateka n'ibigwi bya Jay Polly tubihinire aha, maze tumwifurize iruhuko ridashira.